abo nabateguye cyane hamwe nanjye nyirizina ndetse na Visual Base Barbarian Films bafatanyirije hamwe kugira ngo filime kugera umugenzi. Filime yiswe ngo tika turebe, izina narivuze kuva kare hose ntabwo izina riraza. Ndagira ngo urebe cyane ukanure cyane nuhumbira homba agatafari ku ntebe amaso kurekara. Filime yiswe 13 cyangwa 13. Ntago nzi impamvu niye filime yiswe gutya. Ndazitangirira hakuno hari aritara itaranga iryo rwose rero n'intuza ku ruhande. Aha ngaha amafaranga arabarwa cyane, ntago se amafaranga nayiki. Amafaranga ni menshi. Hari abagabo bunyenzi hakuno umugabo rwose zari zakanuranye cyane, abagabo barebana cyane bazikina ku mituko. Barazitungana ni za revolver bayashyiramo. Kwata ntabwo nzi nde wahaye undi 3 days ariya iminsi 3 mbere ko tujya ku munsi nyirizina tubanye abagabo barimo kurasana. Ese habaye kika turebe nakwiye kanura cyane nuhumbira homba Talbot muri Ohio nako gace kiswe n'utangirira mugeze ko kwa musore muto dutangiye ameze ngari mu kurasana n'umuntu ku mitwe barimo kwereka hakuno imbere iminsi 3 yari kumwe na nyina wari umunsi mwiza bafitano bagiye. Musore muto rwose no musore n'umwana muto rwose gusa nuko barakoze batirondereza. Mama cyangwa ngo arwaje ni mushiki w'umusore nyina numwe. Mama bingi mwabyibagiwe. Did I forget that? Ese gute nakwagira ibintu nk'ibi ngibi? Are you sure this is the right thing? Ese mako muziki ari umwanzuro mwafasha kukwiriye. Mwanze mubitekerezeho. Yeah. Yego, twabitekerejeho. We don't have any other option. Umbana na Clara nari mahita mudufite. We're going to be fine. Kandi biraza kugenda neza. Mugeze mushiki w'umusore yiswe Clara. Ntabwo ari Maria Clara gusa mugeze ni Clara. Mwiza. Ese koko uyu ngwino mwanzuro mwiza twafashe katore mwanzuro nyabaki mugeze wabizaje ubukene kubera ubukene bikaba ikibazo. I'll get off early. I've got a couple of things to do for Jenny's party. Mwana jya bisiko dufite gukora byinshi kugira dutegura umunsi mukuru wa Jenny. Mugeze afite akane kana gato bita Jenny gafite umunsi mukuru. Bashiki kuyu nguyu Jani. Ndabyumva. Ntabwo nzi ni mwanzuro nyabaki bafashe nk'umuryango. Ni umusore na nyina na mushikiwe nakane gashikabo gatoya. Mugeze umusore arasa kuno nyina arikomereza. Yaje hakuno ku ivuriro hari uwo bafite urwaye katurebe. Umeze ute? How are you doing? Mere ute? That's Simbizi. How we paying for all this? Ese umunsi mukuru umeze ute mwawuteguye mute? We put up the house. Twawuteguye kukorera mu nzu. It's because of you I'm still alive. Ese muko bikwiriye imeze neza? We decided together. Twese kafatiyamo umwanzuro. What did you all decide together? Ni mwanzuro nyabaki mwafatiyamwe mwese. To live on the street? Ese mwese kugurisha inzu ngo mujye kwa mu muhanda? Genzo mu yose ni so musore. Amaze iminsi arwaye hano ko umugenzi wese yaravunaguritse barabibona yambaye amasima. Just to fuck it all up. Mwana wanjye napanze byinshi ni kumwe na nyoko. Ntago nzi kuzajya mu cyacu mwata papa banza wumve. So no more legal odd jobs. Ngiye kora akazi kano nkora muri iyi minsi kabi mu minsi mike nkave mu asigaye umwaka utanza abanza abana lisansi yo kuba nk'abakanishi bose b'umuriro. Don't say that, Dad. Kandi papa tuza. Ndenzo ko yagiye. Ntabwo nzi ajye kora akazi nyabaki. Ubanza mugenzi ajye kuva mu ishuri. Abanze ashaka amafaranga atunge mushikiwe na nyina. Kweka aje akora mugenzi ashaka kudufaranga. Atangiye kwestara mugenzi amazu y'abantu. Urabizi ku ishuri iyo byanze. Urabizi ngo iyo byanze kora iki? Ukora ibishoboka. Kandi kuri wese akaje karemerwa nta kundi. Ahanga rwose mu cyakara byukiye amazu y'abantu kuno estara. Za infuraru rajya bitanga iki? Infuraru uje iki? Mugenzi umunsi umwe yaje makuru kwestaramo hari nyiri inzu. Kumbe nyiriyo inzu imwe y'ingu umusore yaje manga kwestaramo umuriro. Hakuno nyiri inzu yakiriye hakuno ibintu ku iposita. Hanga bashyiramo inzandiko. Nyiri urugo ni mwenzangu. Mwenzangu makuru kwakira mugenzi inzandiko zaje mu rugo rwe. Baramufotoraga. Hari uwamfata kumwana nago sinidore filime. Azamuka mu nzu ni mwenzangu. I'm leaving, babe. So you got what you were waiting for? Yeah, I got it. Nakeka ubuntu wari utegereje nate nakibonye. What did they write? Ese bakwandikiye iki? That's not your concern. Ntabwo bikureba. Then go to hell. Nokajya mu kuzimu rero. That's exactly where I'm going. Nawe njye kujya n'ubundi ndabyumva. Get back. Kako ni ingaruka. So much money. Nzafite amafaranga menshi. Love me again. Kandi uzongera unkunde. You gonna love me again. Mugeze mugabo muguru umugore no munzu ni mwenzangu na madamu. Gusa mwenzangu mugeze na madamu ntabwo bamenanye neza. Ese mugeze ko nitegereje ugana ku mugabo afite. Urwandiko yaza kwereka umugore babana mu nzu imwe.
ntiyabigira impamvu gusa mugenzi mwe nsanga arakuze ntago rwose nabura kumwita ngo ni ba sugar daddy bamwisanga mugenzi imyaka ari myinshi mwe nsanga yaje hakuno ni nyirinzu ni mwenye Mariake niko ruko mugenzi rumwe akagasore kashanga kwesitaramo umuriro mugenzi wibuke filime yatangiye twereka iminsi 3 ibyabaye birameze teka turebe biko tujya ku munsi nyirizina ngo yaje hakuno afite urugano kumugezi wamwoherereje ubanza rugano kumugezi rwibanze arukirana muri katuruwari gusa uyu ngaya cyane muri yanzu imwe arimo yose kuyesitaramo indani rwose bikeneye imirongo ya telefoni n'ibindi nk'ibyo gusa ufotora hanze aracyahari barakwereka mu yafotoye mugenzi na wa musore yarafotowe umwe wasohotse muvuye kuyesitara umuriro umwe atanye mugenzi abwira pase ati papa reka mbikore iminsi mike byongeye gukora byose nemere ushime n'iparitse ariko nzi ko umwaka utaha nzaba nabonye icyemezo kigaragaza ko nanjye ndumukana cy'umuriro nk'abandi bose maze nakora mbayeho ntaki samye tugaka hakuno ku ruhande hakuno bazaga hakuno ku ivuriro muri Bethsaida. Your brother would fare better if family members visited more often. Umva musa mukuru wawe yakaba yameze nzaba yafite umuntu w'umunyamuryango umusura. Long time for someone in his condition. Akeneye umuntu ko afite umuntu umujyana mu nabo hafi kujya mfata n'imiti yihanganya ameze neza. I'm the only family Ronaldin has. Umva nije muryango nyine mukuru wanjye afite. I'll try to get down here as often as I can. Reka mvana hanga basi mujyane byatungana. Condition is still borderline, Mr. Burgess. Umva Mr. Patterson ukuntu mukuru wameze rwose ntabwo murafa kuvana kujyane. His medication even for a day could be serious. Abaye atangwe dafashe umuti byonyine mu munsi umwe byaba cyazo gikomeye. Yes, ma'am. Ndabyumva nyakuba akazi madamazera mam. Genzanga rwose umuganga ngo yangane Chantal n'ubavura mukuru Clementina n'urwose ubitayeho. Arasinya byeze bwakono kandi ngafite mukuru urware muri Bethsaida gusa ngo akeneye gufata imiti buri munsi. Abaye ISP kandi gakeneye mugenzi umuntu w'umunyamuryango umwe hafi ngo basi amuhoza amarira. Came to get you. Ye mukuru muri yaje gutora. Kandi mwe byiri mugenzi. Sasa reba uyu mugabo n'umugabo twatangiye atunganye muri nakari gasore bari ahantu ntase ni hehe. Barakwereka iminsi 3 mbere ko munsi nyirizina ugera. Hari ibyabaye reba filime. Gusa uyu nguyu ararwaye ameze nabi. Yeah. It's your new car. Mvanda ufite imodoka nshyashya. Yeah, you like it? Yego wayikunze se you like it? Yeah. Yego ndayikunze. Sanje mu tugende. Ntabwo nzi iyi filime byombi birahurira reba filime. Cyanga byakunda hari ihuriro. Kandi ko filime umuntu nkaje rwose wo muhanga uvuga ibivuzwe nayifashemo byange bikunde murakora iki? Murasobanukirwa. Ayanyu ntabwo muri buhombe. Just tugaho hakuno muri rwa rugo. Kwa Clara na musaza we n'umubyeyi rwose n'umuryango barishimye. I got a little kitten, and he was so cute that I took him to bed with me every night. Genzi rwose umunsi mukuru bakabe bagiye gukorera handi nk'umuryango wari ukimbishyize imbere. Ntabwo umugabo hari umunsi mukuru bawukoreye ahangaha birababaje. I will. Didn't you? Buriya Ibrahim mugiye usanga abantu bihishingana ko ikintu cya mbere kiruta ibindi byose ni umukunzi we cyangwa umuryango we. Umwana n'ibindi nk'ibyo. Why black ears? Genzi umuryango wakuntu urishimye nk'uko bizi watari umwaga uruhu rw'urukavu mugenzi wisasira 7 abana bo n'umuryango wishimye nubwo isada hari nyina nawe nakaza afite mugenzi no kwihiringa nk'uko bizi no gushakisha hakurya hakono. Thanks. Yakoze mama mugenzi anga kacece basangira n'umwe bwa sisa umwe bwo mu nyange no nta kundi kunyenza akaje hakono hanze n'ibibazo aracyari muto mu myaka ariko niwe mugenzi umeze nk'ari mukuru mu muryango urabizi ngo imfura na se barangana ni Kinyarwanda. Genzi gakakona sasa muri Mexico muri gereza batangu bise ngo ni Juarez ni muri gereza hari wari hari katurebe nabwe filime nk'ingi ibyanga bya kutangiye gutya arimo kuzamo abanenshi tutazi harimo amayobera Mujahidi sabyenza ko haje gutorwa ku ruhande muri gereza indani bamwita Mickey Luke amazina nyakuri Mickey Luke bamuzaniye hako nibintu anafunze afunye muri Mexico twatangiye muri Ohio muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahanga batugeze mugenzi gato muri Mexico majyepfo hari abariyo barakwereka abanyenzi yamfunga hakuno byari byo yahawe ni Mickey Luke amazanya kwa Mickey Luke ntabwo nzi yaje yitwa nirba filime ni Mickey kubaka mwambitse ntabwo sajyamwe hedore filime. Hola, mi jefe. Qué gusto verlo. Navuga ikinya Mexico. Debe ser muy importante. Icyo ntacyo nzi. ¿Qué quiere? Ntabwo mvuga ibyo ntazi. ¿Te vas de viaje? Byo simbyumva.
Métanlo en la caja. mugeresha. Hey, wait a minute. What the hell are you doing? Yeah, but What the fuck are you doing? what the fuck are you fuck is it? Aratego. Bashira yakora mu ikarito zimwe zijyanwamo ibicuruzwa. Bambika amapinga ahantu hose. God damn. Abaguru bashiramo umushenzi. Barapfundikira. Hano hejuru arongo evarisi irimo ibirahure. Ntumaze ngufibihuriye he. Filimi iraha. Genzo wa musore yagotse mu rwego rwo kongera kwestara umuriro aracyestara. Gusa bigeze muri uko bigaragara. Ubanza umugabo n'umugore batishimanye ni mwenzangu na madamu. Hi. Mwaramutse. Get you anything? Ese nagiye Coffee, kibazo cyo kunywa. maybe? I'm good. No. Meze neza. No, babe. Nta kibazo mukundwa no baby. Filimi iraha. Gusa bigeze mwenzangu meze nkaho utishimye. Na madamu ne ntabwo mugeze yishimiye inzarimo. No, nothing like that. Yewe nta kibazo. You need somebody taken care of? Ese cyane muno kukwitaho. Oya. I'm just asking for a good word. Nakubaza gusha basi ugira ijambo ryiza ryawe numva umbwira. Place? Ijambo ryiza nyabaki. Broke. I'm on the street. Ndabizi niba n'amafaranga ufite ngende ku I muhanda haven't wenda forgotten what nagufasha. you did for me when I was away. Nimba nta kibazo mfite cy'amafaranga nkeneye. How long is that going to take? Ese yafata gitinga cyo ubura amafaranga ukeneye. Jesus. Gotta make all that cash in one day? Ese cyo gukora amafaranga yose menshi muri uyu munsi umwe natiye. Umwese umugabo azenga afite ahantu kinini yakora amafaranga menshi. Afite ahantu yize gukora amafaranga menshi muri simike ishoboka. Ntabwo nzi ni hehe. As long as my luck doesn't. Ndetse kandi byinshi kumugabo azenga afite kiraka gikomeye kingi nkurye. Agiye kuvana minute nyinshi n'umugore arabyumva. Umugore mu nzu dore filime. Umugabo yaje ku ruhande. Mugeze umugabo azenga afite ikibazo cy'ubukene. Ko yabwiye umugore ati madamu nimbona amafaranga mbaye ngarutse uzongera unkunde. Yaje ku ruhande. Umugabo rwose akabako hakuno rwose kabaye ako guteramo imiti gusa. Hakuno afite ukuntu rwose ajyaho cyakitera amastrombone ibikoresho bikaze. Agose karanga muzu karacyari kamo kwestara umuriro. Ko umugore yakaje mu cyumba cya Sheri. Sheri nguriya hakurya hari. Yaje angaje ibyavana byabyandika umugabo bamwoherereje. Kitegereje yikangamo. Arongera bisubira bicira muri ya turuwani ya kabiri turutse hasi cyangwa turutse hejuru ndemo hagati y'eshatu. Umugabo gafite ahantu ateganya kuvana amafaranga vuba hangaha. Kwa kaje umugabo aryamye. Twabonye umugabo yitera inshinge. Uguramo yewe. Mwenzangu byarangiye kare. Mwenzangu iteye ibikoresho bikaza biramukarana. Aya Yesu wetu tumekufa. Yavugije mugeze nduru banza mwenzangu birangiye. Kuyakazamutse. 135 Kissing Avenue. Family kuri police. Mugabo rwose anga yiteraga ibikoresho bikaze wageze mu nzu ryana hageze mu gitondo nahereje nkora akazi. Ese ari kintu mwavuganye ati ntacyo. Ngiye rwose mbase ntacyo rwose ndabasubiza. Ndetse baye ntakindi. Bafashe umurambo wa mugabo barawujyana. Kajya ngo filime ukomeze yo gusurebe witondera amagambo ivuga kandi urebe cyane nuhumbyira aho manje simpo mbanyu nariye kare. Ayi square nariye kare narahira ubwo mu cyongereza kandi. Kumusabye nzagafasha ko by'akazi karapfuye boss apfuye atamwishyuye bwo mane ibibazo. Kandi mu rugo bakeneye posho. Koko boss nkuba gafatanyishyuye ko yakoze ibiki. Kwari ko bambura abantu nkuko buso bundi wamucakaza basi ngabona kugendera aho ngaho. Sasa imishakara mugavuga ngo kigajyana nagiye ko yavana amafaranga menshi mu minsi mikeya. Barabyizeye. Yahoza abwira umugate madamu ningena zazana amafaranga kandi uzongera nkunde. Agaruka mu nzu ndani. Kwa kaje akora abanza shaka rwarugano ukabonye umugabo ahisha umugore we ngo nawe bimureba. Nakoze n'urwiki. Yeah, aracukumbura. Turuhara yugaho ngiyi niyo kane n'umwe barushize. Aruvanayo rimwe basha y'umuhondo. Yeah. Filime isi 13 cyangwa 13. Ntabwo nzi impamvu ne yihewereba cyane. Tatako cyane karakiba ntazi n'iki cyangwa kiragana hehe kwa gasohotse. Gusa kibaje ni kimwe nuko boss apfuye atamwishyuye kandi yaramaze kwestana umuriro rwose agiye gusozera. Uruzi boss ngafatanyishyuye sha. Umushenzo ngaranyambura sha. Sasa bese nk'ibya police ko bijyana ngo mukora investigation bakamenya ko wahageze ibiki n'ibiki bakareba cyane. Ibyaje ku Rwanda ratora. Ntabwo nzi n'ibyiki. Oya gusireba filime witonze. Ni cyandiko yatoye mu nzu y'umugabo.
Sasa bageze muri rwaganuka harimo ahandi hantu ufite kumuyobora. Yaragiye ajya ahandi hana agiye kanuganuka mu telefoni. Bamubona akantu kanditseho gutya harimo n'amafaranga. Harimo n'akandiko. Filime. Yeah. Anything else he could have told you about this affair? No. Sasa rako mjenzi aba FBI cyangwa FBI. Barimo baraperereza ku rupfu rw'umugabo wese yapfuye bigenze bite? No. Nacyo mbwira. Did anyone else come into the house? Esa n'umuntu wabanjiye mu nzu. Mbere ko umugabo wapfa mbere ko na polisi yagera. Haje electrician umuntu twese time technician. Nta kintu kigibigeze banavugana. Thank you, Mrs. Harrison. Urakoze Mademoiselle Harrison. Aba FBI. Thank you. Urakoze cyane. Batari ko polisi. Bari muri investigation gusa bageze umwe mu polisi imwe twabonye hanze afotora yerekana afotora umugabo. Yakira inzandiko. Sasa tugaruka ko mugenzi kwa Patasi. Beje muzi nkande transporter. Yajanga yitwa Patos. Fanye yimbunda ye yambu gose hakora imyambarire niyo ngiyo rwose ari smart cyane arakeye mu buryo bwe. Nagaharaki. Gusa mugenzi afite mukuru ufite indwara idakira umereye nabi. Ntabwo ziri bane zakagendana gusa afite indwara imereye nabi. Ingendo ngiyo mu rwose murabuza agenda vuba vuba kandi akora vuba vuba. Na filime akina ngo ibihe naho byabaye. Yese muvandimwe. I feel much better now. Mwe mumeze neza kurushaho. You take that medication? Yeso afashe medication. Oya. Yeah, the doctor says you're not supposed to skip a dose. Fucker. Mine ko tuganira kuri mbere ko bikora. Ngo mbwira ubusa. Do, dubabasi tutege ku kimyenzo n'umuguru barakundanya abavandimwe ebyiri. Mu murukuru na muri umunani garanfa na petit frère. What fucking tells you? Wewe kora cyumutima arakubwira iki? No, we're gonna make it. Nakaniza ko turi ubikora ugana make it. That shit. Kana amafaranga tubona menshi tuve muri uyu mwana nge nawe. Ntabwo nzi n'iki abantu bose bari mu mafaranga menshi dore filime. Uje sasa dore umusore we yaje ni hakuno. Yagiye abona urwandiko rumwe ajyana ahantu ruramuyobora tumabona na telefoni. Yaje akona bara costume yitonze amafaranga yabonye amafaranga yari arimo afite anamuyobora. Muvande uzasa neza. Ngeze ngashikika kilala. Abapolisi nabo bari bazima bavunye mwenzangu yapfuye. Filime iraha. Kuko umusuruko yakagiye. Yambaye costume yagoze costume ayivanye hehe. Gusa rwagana kumugeza umugabo ngabo yari yoherejwe rwamuyoboye. Abapolisi baraho hafi. Ntabwo nabo bazi n'ibiki bya mbere. Ntabwo bigeze umufundi byarangiriye aho ngaho. Yashe hakuno. Tega kagari ya moshi. Yeah. Granda yati. Haraho yaje. Ibi byose byari byapanzwe na mwenzangu niwe ari bubikore. Uyu nguyu ni kubikora mwanya mwenzangu. Mu rwandiko yibye. Urabizi n'ubundi mwenzangu yapfa yatamwishyuye kabasi we nawe yishyure. Kumugezi wake kahana ku ruhande. Ya varisi yavanga muri Mexico. Irimo umuntu. Yazanywe hakuno. Yeah, urafana ngagayo make look. Twatangiye ari imfungwa. Those legs. Hey, mister, you in charge here? You going to tell me what the hell's going on? Ese murambwa n'ibindi bintu cyimo kujya mbere. Umva ibiyasa byinshi. Tuza. Banzo home akashyira baro hasi. Hey, man, I've been in this goddamn box for 2.5 days. Namwambwira mama mushamwe karito ngiye mu ngenda amatungo cyangwa ngende pome mufunika mu karito. Umva we. Clothes, something fresh. Tuza mukangiye kujya ahantu heza. Fuck you. Baramutuka. Biracho bintu nkwaye cyangwa kubona amafaranga. Give it to it. Mumwe byesha byambaresha mwibe impereza. Filime iraho gabo nabakire. Kureka gasoro karaye. Kare mu byamwe nzako byo karimo kubyinamo sinzi n'ibyiki dore filime. Niyo mpamvu munivuge ngo ibintu byishe umuntu arafa baramuhamba ino arimo gushaka ibyisi ni ibintu byisi. Telefone yarasonnye. Hello. Mr. Harrison. Yeah. Ni Harrison not Diego. Tomorrow at noon, go to the Postnet store by Grand Central. Ejo saa sita z'amanywa. 100 West 39. Bamurangira hazaza. Okay. Sawa ndabyumvishije zahagera. You found with the cell phone, you'll open box 253. Inside, you'll find another train ticket and more instructions. Ejo uzabone karitiro umubare kabiri gatanu 253 kabiri gatanu gatatu. Ufungure zawarimo andi mabwiriza. One stop before. Niya saa kuyobora. Clear. Kandi twumvikane.
ntuzaziruke cyangwa ngo ukererwe uzazire ku gihe fana rekupa sasa yaze kumaze n'umugabo mugenzi umugabo we ko wa mukobwa twatangiye batweka kumwe n'umugabo we mwinzango bamwitaga Mr Harrison n'umugabo akitwa Harrison ryari izina ry'umuryango niba atari Allison ko yakaje hakuno yabonye u Rwanda ko bamuranye muri 253 harimo umubare 13 nabyo zina rya filime harimo nandi mabwiriza ngari bugendereho yarayafashe n'amabwirizwa hawe ntabwo azarava harajya ameze nk'ihene igiye kwibagiro cyangwa inama igiye mwibagiro arimo arashoka nk'umuvumba tu haraho yaje tu nawe undebere tu mwe murebe tu ntabwo azarajya he tu niyo nkuko bizi ngo umusore yishakira ibibazo mu gihe umusaza umusanga yitoremiye ahantu kujya guma gafashwe na rubagi impande afashwe n'umusonga wo mwivi naho rwose umusore arifata cyakazinduka akijyana nawe yijyanye haraho yaje aratega ugera aratega aracyatega Ticket, please. yewe waduhe wamitike yawe ticket please gusara barimo kumugendaho niba ibintu Alison akoraga ikisi ntumbaze mwenzangu yakerekeye aba FB barawuha. What time do we arrive? Train gets in at 3:10. Can I help you guys with anything else? Sasa bigeze hako polisi baraje ku ruhande babaza umusore ahana agiye bagameze nk'aho bwabo barimo kumukurikirana bamenye umujyi agiyemo n'ijari bugerereyo byose babimenya cyereka mbere ko ubwe amenya hagiye ni hehe bo barahaza we arimo arabwihabwa amabwirizwa. Can I get a bottle of water and a hand sanitizer? Uko arimo kugenda ngo uyu hakondo wa polisi ng'abantu hafi baraho hafi barimo kumucungira hafi aho bakoranye n'abakomvayiri cyangwa abo bitandi bakoni ba conductor abayobozi bo muri gari ya moshi bakamatiki neza amafaranga nayibura twatangiye mugeze abwiranye na Timoma nta wundi kamfata umwanzuro umwaka utanze abana baye mutekinisiye wemewe ntago azajya gukora ibintu bitemewe yese avuye mu ishuri ntabwo azarajya he ngeze no gupfunda imitwe yakurya hakuno ashaka gafaranga faranga nakibura ese ni umurwayi kwa muganga mese nabi yenze nyina nabashikiwe nabone ibindi bibazo haraho yaje aracyagenda ntabwo nzi biravaye biragana kumbuka agenda bacungiye apfa ngo muri gari ya moshi biramukurikiye ngeze hanze Biriya byanga byakundura yesobanukirwa tu byanga bikunde barakwereka ibingibi byabaye mu minsi 3 twatangiye tubona umusore mugenda atunze imbunda umuntu ku mutwe yewe ni tagisi yego yinjira tagisi ni corona batari Karina nako ni gikumi yewe ngiye hangaha yafata kuna plaque za tagisi bwatiri mujyanye TXC 26746 eri AAB kwa kamwerekeje we yahawe amabwiriza afite kugera afite umubare 13 yasanze mu mwibasha ya kabiri yabonye ibasha ya mbere ivanye kwa mwenzangu B77. na hanga ngo ngugeze turahageze. Wow, thank you. Sawa urakoze cyane. Urama demiri ho yandabwo uke 8 sawa. Ntari wase. Hakongera wase nka ntari wase. Umugarira ry'itano. Shoferi Bayaga gasonga aje kunirukanka parika imbere gatoya ngiyo ure filime bavuyemo usaye mutagose reba nka Buduru kwa Buduru yakaje udari yakurya yibarabara amwitegereza genzi kingi kigose gifite amatama n'icyana cy'inshushu avana ko muri 13 na wayivanayo Hawo drafte yako ngo sindora reba indoro niya barakare ni ibisumiza niya barasha Give me your phone. Ma telefoni yawe bataravuga menshi arayemuhereza
nuko yinjiye imodoka reba filime nawe filime ira Abudura rekandagira ya filime irahanga ntago bavuga menshi cyambere ni ibikorwa niyo matafari bamuzanya ahantu mbari ya mbari inzu n'umusaka ahantu hitaruye mu ishyamba nawe ndebere nakwiye ngo umusaza aricara ahantu ugasanga ibyago biramwizaniye naho umusore akabarazinze agiye kujya kubyihigira dore sha dore vagaranisha 13. iyo ngiri 13 13 Come on. ntabwo ino sha kado igera imbere kado bakwita ndesha uri mwenze ndesha uri kwandesha Abudura subirayo Stand in the middle of the carpet. ijya hari icara hasi sha icara kandi urambye neza arambya Take your clothes off. vana myenda yawe iki vana amavuba vuba sikana imbaza byinshi kuramo filimi raha baramugemuye bayamucakaza vana mu byose vuba vana mu vuba byose vuba tene niba nta kintu yitwaje Take off the rest. n'ibindi byose bikuremo take off the rest byose bikuremo akuramo inkweto hakuno badakore niba nta mashini urimo gukurura ahantu umuntu ari bwa GPS barazibarura bava no bwataro abagabo ntago bizera ngo zokora akazi nyabaki gatuma bishabigeza hanga kujyo bishabigeza hanga sasa tugaruka hakuno abapolisi hakuno baje kuri wa multaximeni Alexander no watwaye umuntu watwaye umuntu ntazi ngo yego bapereje na polisi ebyiri nako barenze ebyiri. You didn't see anything else unusual? No. Ese gizo mwana kiri bidasanzwe nati wapi? The mirror and I left. Yaje umuntu usanzwe ama mafaranga yanjye twavuga 1850 yamwe musubiza igitana arigendera. Ntabwo ziri impamvu nyacha polisi bakaye kuri uyu musore. Sasa tugaruka hakuno. Ntabwo ya filimi irimo agatogo kenshi gusa kuva irimo agatogo mukanya naje mbigire meranje kandi bisobanuke. Mwihangane gusa nabivangura to. Sasa tugaruka kuno ku ruhande hari zari ziparitse. Gusa manyeze musore yaje afite nimero kangahe? 10 na kangahe na gatatu. Haza parika gadiri modoka ziranga abana b'abantu. Ni nka yindi yanjye paritse hanze ndakababura ni nkiye neza neza. Gusa ntabwo bijya gusa. Harabasaga. Abagabo zambaye gutyo. Follow me. Yewe ngwino hano sha. Waka kagasira bigeze nako nuko kaziyemo kana gatokeza. Imyaka 18. Yeah. Mugeze nikavagara n'umwana wo mu rugo, umwana wo mu biryo. Ntago azi rwose byisi nazo no gutunuko no gutukana bibaho. No mutasidisi. Umwe byo gose no maso ye gose arimo inshyushyu. Ntabwo nzi yamujyanye hehe. Abagabo nabarakare. Yewe byatunganye ndetse byatunganye nabuduru hakuno na boss. Harabazaga. Bageze banonise umusore barikanze bamubonye. What's that? Niki? I can explain. Nabasobanurira. I know. Shut up! Funga mutamo. Ceceka. Go get Jack. Yakuzana Jacques. Dore filime. Ahari buza mwenzangu. Musore niwe waje mu mwanya we. Ataravuga bati funga umudomo ziba. Fungaho. Afite ubwoba. Wondering Yewe. what I'm doing here. Quiet! Ndiba songo na funga umudomo nawe ko bajije. I'm wondering what I'm quiet. Ah, Jacques avayo. Meshe myenshe. Nishimiye kubabona. Ese Jacques avayo. young man who's playing tonight. Nayo ngo giye gukina uyu munsi. Is this him? Yego niwe. Very courageous. Mbega umusore ufite umurava, courageous, ufite umurava. Kumbe bigeze ahantu hamwe niho nuza yaje nawe ku Patas Transport nawe niho yizi. Jason Statham mazina nyakuri Jason Statham. Hari abakire benshi bahuriye ahanga. Tunye turavuga ngo se ngo uyu musore n'ugiye gukinisha inotego ni uri bukinira ijoro. Transport yaje akona n'urufito rwe. Agira haza kuno ku ruhande. Ntabwo nzi ibintu nyabacu birimo kubera ahanga. Gutwe bwa munyazi meze ngaho ibintu bibi kuba mu mwijima mu rujijo. 700,000 and 6. Giye guheshete ibihumbi 140. Who's he? Ninde uyu nguyu? What do you mean? It's the guy I picked up at the intersection. He's not who I was expecting. Uyu ngwina ngaho twiteguye kuba yaza. Haje undi. Well, he had the number. Akafite rafite nimero. Yego nari nyifite. What are you talking about? Uravuga ibiki? You did? Nyiri nimero yapfuye. Who the fuck are you? Wese urinde. I'm an electrician. Genda umutekinisiye w'umuriro electrician. I was working on his house. Naye ndimo kwestara inzu ye ndimo kwestara mu muriro.
I was working bafungaho ubona ko niranga muri ID barayibereka. Did he tell you about this? Ese ageza kubwira ibingibi ati hoya nabyo yambwiye. He was waiting for a letter and it could be a lot of money. Narimo kwestana amafaranga gusa nuvuga ko akoraje ibiganira gavuga ko agiye kubona amafaranga menshi nanjye impamvu naje. Uze gushaka amafaranga. What this is about? Ese byabyo ratsimbiza. No, I have no idea. Ntabwo nzi byabyo, have no idea, sinzi byari byo. Dore filime sasa. Umusore ntabwo azi aje mu biki. We gusa ngo yapfuye kusa gusa. Arashaka amafaranga. The cops saw him? Ese ageze byo kwa polisi ngo basanga ati wapi. Maybe we should get out now. Okay, dusohoke tugende. Maybe we should get out. Dusohoke. Cops show up. Oya ntabwo twasohoka. Think we ran it. Twatangiye imikino ka turangize. Man. Namave kugira ubwoba. Yaje wenyine nani kinaza. Sasa nabo ntabwo umusore bamwizeye. Yibara bakamvugana nabo. Azindane avugana n'abasaza hakuno banyira umukino. Excuse me. Bamwihanganye gatoya. If it's a problem. Niba ari kibazo. Me being here and then. Wenda mbambe n'iki kibazo nasubirayo nkitahira. I'll leave. Reka ngende rwose I will leave. Oya nta kibazo utegereza. What if I don't want me here? Ese mbaye natari ngungiye ngumwe ndahaga ihangana nta kibazo. Filimira. Bagabo bikanzemo. Bacetse ko muzashaka ko yazanye na polisi. Hako nta kundi. Nakonze barakina imikino nyabakidore filime. Filimira. Ariko abagabo ko bigaga byanka byo kuri uniform de tout. Ahanga wa mugabo yaje akonatoramo ka nimero umwe ufite kare gasore gato yakakakakari kagatekinisiye. Namugire shamugire. Abagabo bagapfaranga baragafite. Sasa tugaruka hakuno. Ahanga aritararimo gusuzumwa. Byatara twatangiranye. Ahanga rwose haba kone bambaye imibare. Attention! Yemwe mwitegure. Turafite ubwoba. Ntabwo se yaje mu biki. Na 50 yahageze we 50 cent. Claro tu madre. Barakwereka abanyeze namugabo twavanye muri Mexico w'imfungo ne bamuzanye hakuno. Filimira, dore filime sasa. Claro tu madre. Attention! Mwese munyumve, attention police mundebe. I'm asking the guards to please Barakwereka abanyeze na wa mugabo, wa undi meze nka harwaye indwara ya munani, nawe ahanga mukura transport. Boss Filimira. To each player. Umuhereza buri mukinnyi wese amasasu. Filimira. And we are born only once, and we die. Mwana wanjye, iyo umuntu apfuye apfa rimwe. Must be philosophical. Kandi ibyo byose bikora harimo filozofi kirimo ubwenge. Science of the great Schopenhauer. Ntugire sante mu kazi ukora. Kore witonze. Abagabo bose anga bahawe isasu. Dore filime. Harimo banyamunini abantu bose anga agafaranga nakibura. Dore nguriya hakurya gaje nawe yaziyemo. Kano gafite ubwoba. Ngeze kagasore gatoya. Rwa ruzingo rw'umwojo. Yeah. Nawa mukuru wa transporter na waranga mu musingo Daniel. Daniel ne baramuhereza n'igikukuri. I'm asking all gamblers to please step back. Ndagira ngo abakinyi bose basubire inyuma. Gamblers, step back. Back up. Mwese musubire inyuma. Ntabwo zo yakiri bikidore filime. Abashese bose basubire inyuma. Gamblers, abashese. Abastari baranga na John Paul yaje. Ni ukurikiye muzehe Jacques. Players, abakinyi, load your bullets into their cylinders. Mushyira amasasu yanyu mu mbunda zanyu. Load your bullets into your cylinders. Nizari voruva. Ugense yende ni hamwe gutya isasu zibaritekamo. What's going on, 13? 13 tufite ikibazo. Problem number 13. Ndakubaza 13 tufite ikibazo. Abudura vayo. No. Up into the ring. I'm at. Step down and subira inyuma. He doesn't know how to load his gun. Nagaza gushyira amasasu mu mbunda ye. He doesn't know how to load his gun. Bamushyiramo amasasu. Open it like this. Ugira gutya. Round. Imisasu hano nkwereke. Ugashyiramo aha. Ugasubizamo gutya indani. Right. Sawa rero. Tumuka. Hanganuza n'uyoboye hakora umukino. Ni gaju. Take your places. Mwese mugire neza mwitegure. Raise your weapons. Muzamura imbunda zanyu. Raise your weapons. Filimira. I want to see them. Nyere mwese kuzibona hejuru mu kirere. Spin your cylinders. Hasigaye muzika mukarage sinda zanyu, mukarage sinda zabo. Cyane muzishyuhe mukarage.
gukinura sa murekera aho ngaho agasore kaje gukimije kataza kaje mwese mutunge aim mwihinego dore intego sha cock your hammers mwese cock your hammers mutunga inyundo zanyu bayashiramo number 13 numero 13 turning around wihindukira reba imbere gasore gafite ubwoba kaje kataza kaje mu biki gukinura all eyes on the bulb all eyes on the bulb amaso yose yakona ku kizeru lights up nicyaka murase bob ni itare ryaka barase filimira amafaranga ni indyango rye abakire bose barareba yewe data Imana unyibuke irya none yabam baya kwata sasa nabizi revolver ari giye gushigahusha amasasu wakaratse kenshi kana ajyamo menshi muri revolver hara Mana urakoze cyane Mana urakoze mwami Yesu urakoze barakwereka ko ntarutararashe nobody move 13 rasa mwemeretse kuva muri did not shoot 13 nago yarashe 13 did not shoot man does not shoot we will iyo utarashe barakurasa 13 rasa vuba uriya mushenzi ko atarasa ari mu bikira kandi amafaranga twashese menshi what the fuck are you doing wakigo ryura ko bikira sava bajya gupfa shoot rasa cyangwa bakomena umutwe you son of a bitch barakurasa wakinazu 2 3 rimwe 1 shoot baramubarira 2 kabiri ararasa Yesu we hey mani yagasane data we byatangiye yari imikino n'abaruzi ko bizaba gutya bizagera ha wakamuzanya yako data we ubwo Imana nazi iki ko komereke naye utaha ugiye ko waje ko wizanye Are you done with your little drama? urambi imikino wayi rambi aramutuka imikino urayangije not fuck you You get it? urabyongera icara hasi mukinura Fara mwebisha musemigeze yabizi byashawo sasa tugaruka kwa Mujahid kwa bamufungura bamuvana muri Mexico ahanga yabizi byo yapfuye yashize baramukatirwa gupfa none bamuvanye muri gereza gazanga kinini bari gupfa n'udapfakirika bya gatari muzima yewe 50 cent mazombe yakuntu 50 sasa mfasha What the fuck is it to you? Haranga bari kwishyura ngaho 50 times more would you? amafaranga anga kwishanyira ku inshuro 50 umvana hanga hangenda You got that kind of money, why the fuck did you come? umvana nese mpamvu wajanga afite amafaranga menshi kujya janga Would you think I just waltzed in? Najeka sana janga neza nyembizi nashe nabizi wangu bamfashe mwana bazana kumbaraga wangu hanga bwo tugatereta 50 ngo mucicisha agende Black money? tene amafaranga menshi How's 2 million sound? ntabwo amafaranga arenze menshi You know what you can do with 2 million, huh? You can get all the high-class pussy, all the fancy cars, all the bubbles. wajira ko ubona ibikobwa by'ubujya by'amafu bihenze ukabigira imodoka zihenze I do nothing for you, so don't even think about it. okay manza bitekerezo You don't like money? cyana ushaka amafaranga Come here, man. Wait a minute. ye banza wumve umusitari ufashe amafaranga amafaranga ngiye ucicishije vanga nigendere sasa rugabo bigeze garuve muri gereza muri Mexico rufunze baruza nyanga baruguza ngo uzangaruke n'imikino nk'iyi ngiyi bararushetera amafaranga kushara mari barahanga imikino iragwira abakire sa abantu bashoye imari ku mafaranga yabo I wanna bet on yours. Sure. Ngo sheta amafaranga ku mukinnyi wanyu 50 points off the top. okay sheta amapaundi 50 buri ku mukino dukina nta kibazo nako 50 points all the time sheta amapaundi 50 bamu mubare onyigo yasanya hanga bamurashe wa mbere sire muturumva meze neza ati wapi nishaka kugarura ahubwo I said no ndakora sabe insakuriza mgabanya hinduru nubone ngiye gupfa nacyo ningingiriza koko mana unajyaga he mana filimira yizanye iye biragwira Son of a bitch. aye umugabo nabonye watsinzwe Are you betting on the wrong man? hari ikibazo baye wemeye gushora amafaranga ku mukinnyi wanjye Look, I don't know what you're doing. This guy. nabizi ko mujyo mukanga byungu mwese mwakasa abakinnyi bapfuye nyuze dushore dufatanyije mwese muraza kunguka 40 for me. okay ngere ato amafaranga ndabona 40 tugabanire 60 40 kwijana. You know what I'm talking about. Ntajye vuga ngende cyo kurabyize neza mbaye nsinze amafaranga arivuna ngane menshi itekerezo rero amafaranga muyame ushoye mushete ku wanje 60-40 it is. okay 30-40 siko twumvikanye noti yego Place your bets, gentlemen. kandi bishimye rwose mbifurije amahirwe masa ngo afite 6 niyo wari yahawe filimira
abagabo baje gukina filimi iraha ni mpamvu burya mugerunga yagize ati acumugana ati imikino ivamo ibintu bibi cyane sinabivuga aba nabo baje gukina uyu ngana mo gushatira garamfureri hangane garamfureri ni mukuru we gusa mugenzi muko yajyanga apfe mugenzi apfe nabi aho kujya ngo mugenzi rwose amaraso wanga kwemenera igihugu yareka imwe n'izo yazamwera ubusa amugire va mugaruka mukino akanya ko kuruka karanye mugaruka mukine mugaruke bashabiye kigaragambya nta gupfa kiviye fishingo feranga twenge gupfa haguruke get him on his feet haguruka mujye gukina get him on his feet mana nakiragisha irya none mana uzebere bwa nuhombye nangiye umunsi ndebe Resha. 2 bullets in each weapon. Buri muntu wese akeneye amasasa abiri yonyine. Load your bullets into their cylinders. Mwese mukira amasasu abiri mwahawe muri cylinders zanyu, cylinders. Babahaye abiri none umukino ni round ya kabiri. Nabi abiri bahawe. Filimira. Faranga yawe uyu musoni n'iryango rye nakakubura. Weapons. Mwese muzamuri murazanyu barakubitana biri serious my friend. Shimunda hejuru. Spin your cylinders. Muzikarage. Barakaraga za cylinders zabo. Mikinira. Keep it up faster. Vuba. Mana ndebe. Mana rakwiragije sasa mugeze anga muze mikirukwe n'umuniga mujayidi. Stop! Muragarare, murekera aho ngaho. Aim! Muzitungane. Cock your hammers. Mushyiremo inyundo zanyu koko yo hammers. Musharije, mushyiremo saso neza mu byumba bayashyiramo. Ndago wende bashanda kora sa wende bawo kapfawe. Ndaje nkuhereze mu mutwe. Bigishyushye kandi. Ku mutwe filimira. Christian Nguriya nyamunini. Eyes on the bulb. Amaso kuri gatara. Eyes on the bulb. Karaka muhana. Ndahombye we. Haye zata we, haye mana we. Haye Yesu Kristo, haye we. Haye mana ngurankunda mana. Mana uko kinapfura corona, haye data we. Filimira. Bangu baratwibye. Collect the weapons now. Ubake imbunda zabo nona. Barazibaka. Oh mana, uko mana uko kinapfura corona, uko napfuye. Haye Yesu we, haye we. Aywe mana aywe ngasa ndiribije anga buresa ndiribije filimira cyatanya risasu rimwe babahaye abiri lebye hanga yunga sabasaso cyari mu yose Pretty lucky. The bullet is in the chamber. yabyo tugize amahirwe uyu muntu ngeze abona umwanya wo kurasa bahise bamurasa mbere ko kurasa Nice. I'm gonna land on them with her. Mugeza ko yunga akabye kwa mugabo munini wambaye gatandatu ameze nk'afite muri umuna wahangaha kumwitayeho sore yumiwemo abagabo bibihe baba bakeneye gupfa gusa no biziranga bakaza kwiyahura Anderson Bring him to me. Yamonzaniresha bring him to me muzeni Jacques rwose nubwo ashaje akeneye amafaranga yuko ko yarwaye hamuka nekura yahamutse nako nawe utahamuka abantu bapfa gutya dore yako nabo bapakiye bamurashe ko ntago ryamwinjiye neza kuri yako nsaso mugenzi riyoba nigije mu bwonko neza kandi rimurimo mu mutwe ruhagurutsanga bamuhaye ntiyapfa neza ari marembera To the ring. riri mu mutwe ntago arapfa neza bamuje imbere uyu ntago arapfa kuko yatemera gupfa barebye n'inyuma He cannot continue. ntago yakomeza gukina amumurangize muhereze sha Hold on. Buretse. Fucking game or a slaughterhouse. uyu nguri umukino cyangwa Player iri didn't nibagiro in the game. ntago yapfuye funga umudomo baramurangiza utarangiye barakurangiza You know the rules. umva amabwiriza y'umukino
You know the rules, Mr. Thomas. Ihangane mensiye. Hans. Sasa tugaruka hakuno. Hanga mugeze wahamutse. Yewe Anderson. When you start something, you must stay with it until the end. Mwana wanje ikintu gitangira ariko kukirangiza. But he forced you to do. Urabizi ngo yishize akaboko mu muhumetso karangirizamo. Nabaguhatirije. You are 2 for 2. Muri babiri kuri babiri. Great. Kandi agatangaza. You are 2 for 2. Great. Birangije. Wabitangiye mwana wanje. Umva mwana wanje. Niba ukoje agatoki ku muhumetso, shiramo n'ikiganza nk'uko razinjire. Sari yahamutse mugenzi. Nakuze ko nano bapfureba. Barapima ku mutwe sina handi hantu. Aye nje waje macha amafaranga yenda yongereye. Mbigeze miliyoni 8. Abananga baracyasheta. Sasika ko abantu bisi gose arabarakare umwe mu gusetera mukuru we. Garamfurere. Ye uretse. You need to pick your number. Akenye ko hakono gutora nimero yawe. Baramuzunguriza aratora. Sinza toye kangahe. Faranga aracyashe twangane menshi. Uko abantu bagabanyuka niko we ufite mu kinyo utsineho n'amafaranga menshi. So if you make it to the end, you're going to make a lot of money. So you don't vanga uri muzima avona amafaranga menshi. You care. Kuki myitaho se? Urungukira yewe kunyitaho. Just make a conversation. Oya mva yewe ni imbabazi ngufite wamaze. Imbabazi nyankubiye gutamuka mukanyina. Gahinda gake. Firimira. Amuseye muto nutsinabona amafaranga menshi wamaze. Tujye vuga ko ufite imbabazi cyango. Satwe kwa 50 cent na Mikiluko na Muchayita. Okay, $3 million. Bawangu tuvugane gato amaze ngubwire. I give you $3 million. Ndagwa miliyoni 3 z'amadolari. Change your life forever. Zatuma ubuzima bwawe buhinduka burundu. Kubera iki se? Wewe kujya ajanga so yafite kandi. Niki ngicari imfungwa gifite ngiye bifite amafaranga. Armored car in Mexico. Umafite mu rugo abana. Partners they got blown away. Mfite n'amazu menshi cyane. Away for about a day and a half. I had enough time where I got rid of the truck and I hid the money. Amafaranga njye narayishi nafite kera barimo kumiga bajya kumfunga. Then let's try to prison. Shema amafaranga ufite kuki utavutuje basubira namugeza ngufeye. Shit, man. Haza kuchutanye babanza nyumve. They beat my ass. Nabwo amafaranga miliyoni 3 y'ibimbaza byinshi. Wo mva mu kifaranga ngende ndi muzima. If I would have said something, they would have smoked my ass and taken the money. Nabizwe muri sema yamba ubona ibwo umuntu asambira ko mfite amafaranga menshi amfata gatafara kagatwe kujya amafaranga njye yarye. Finish the game, you leave peacefully. Oya kintu mu kintu vanga ufite amahoro. Bibaza bibwa byinshi rero. Blow both our brains out before we got out the front door. Imiryango recamo rwose ifunguye amarembo y'imbere usoko kugenda nta kibazo n'ubotsinze umukino ihangane rero. Okay, banzi mangoro papuro nkwereke. Mereza papuro nkwereke ni karamu zana nkwereke. Aramuhereza. Ni 50. Ngo mungita ngo ni 50 cent. Ubona bazanya kuri Curtis Jackson. Ajya kono ku ruhande. Mugeze mugabo afite amafaranga menshi kuri banki. Akeneye kuba imigenzo mu gihe mugabo ari yafuye atakiri muzima. Uyu ngo aragenda ite ku mwana we uri hanze hano. Byose ngaje ko yabimwandikira. Abona nimero za konti. I want more money. Don't worry about the money. It's important that you go all the way. Mva musore muvandimwe icyambere asa amafaranga icyambere nuko wagumuri muzima wakira. It's pretty fucked up, huh? Bahawa kanya meze kuba baruhuka bose. Abanga bana bavandimwe ebyiri. Arakananga mugenzi yamuzane muri umuna we. Amwereka nimero ya tomboye. Ni 13. Niye meremeze ngo bagiye ko bahangana bombi. Amurebana ha kugira ngo muri 13 aho yicaye. 13. Teri chup ku mutwe. Nukwiyenza. Yeah, ndakubarura sha. Calm down. Muvandimwe ihangane muvandimwe. Calm down. Yabyorewe muri akarira. Ntagara guteye indwara urwaye se nakozanya hangaha. Nukwiyenza. Abakiresha abantu sha. Umukire yifuza gasena abo yagatsinda impfizi. Shot two already. Aye, umusore harya bamurashe. Bakabaye watashye. That would be wonderful. Oya ntacyo bivuje. How much do I have? Mfite amafaranga angana iki? Amugaba amafaranga afite amaze kugwiza. Na nimero ngisha afata igiye kuba yahangana niyi. Umva dore mfashe 17. Listen, man. Mamusore muto. I got all the details.
baye ntakiri ku isi napfuye all the money on this little map here. umwana wanjye uzamusanga hanga kuri adresse ngiye kwereza. I got a son. Mfite umwana w'umuhungu. Doing some time. He's got another, I don't know, 18 months to go, so. Maze amezi 10 dutandukanye ntagaza nkundi. Something happens to me. I don't make it out of here. Nimba navuye ahangaha. I want you to take this note out of my pocket. Kana ukanza kuvana mufuka wanjye ukajyane. I want you to split it with him. Kalemani ndani. Mafaranga yanjye uzayamuhe nawe uvane ayawe makeya. Okay, you got it. Sana byo nta kibazo. Tunaza kubigukorera. Filimira. Ni Mikiluko. 13. Nemera 13 tambuka ko bakaje bongera kusasa umukino cyakomeza. Agakino karacendereya. Filimira. Number 6. Nimero 6 tambuka. Avayo ni Daniel Gikukuri. Aje 13. Number 3. Nimero 3 sasa nga bose bari batomboranye. No kujya ku murongo. Hanga 3 gose yaje Kristo byanze ndapfuye. Kristo umutima wahagurutse umwijima urahaguruka impyiko ziraguka gasena boye sinakubwira n'amara nayo bwayo yabaye nk'imishumi. Turesha 11. 11 no kujya ku gasheni kumuzenguruko kandi. Hano uyu ngajya ngaye muri sauna massage. Dore 11 barimo kumutera ibishinyo uko umwe musore wari wahamutse. Cyamutera inshinge zituma tuza. You can take him now. Abo ngo mwamujyana akajya gupfa nta kibazo nagenda aje gupfa. Yapfa kugena gapfa. Abagabo nta mbabazi. Yewe. Kakora kimba kimwe kumwiyenzaho. Imbunda yawe musore mutuna bigiye birakurangira. Fuck do you want? Kimwiyenzaho. Bogus. Ibindi biracyaza. Cha Daniel. Mwihangane ibyo ngibyo n'ibindi biracyaza mwihangane ibyo nago bitangaje. Bagabo nabarakare we. Batomboranye ni ku gashene. Why isn't your player in the ring? He must step up immediately. Umukinnyi yawe katari mu kibuga ari hehe? Mubwira se vuba vuba. The third round is about to begin. Mzee Jacques zara umukinnyi wawe gira vuba vuba ariko. Mzee Jacques. Hanga 11 bamuteye imiti nago yumva nago bere ahanga ku isi yahamutse ubyibuka. John Paul aramuterura nkero tugende sha tugende baguhereza ubukashe bw'inabwira mu kanya turabubona. Bamuzana indani. Ntabwo yumva ari horo. Babazi zira. Imbunda narimo kwifatira kono muri Tour de Marseille. I will ask the guards to distribute 3 bullets to each player. Ndagira ngo buri mukinnyi wese ahabwa amasasu 3. Barayabazana 3 no masasa mu kugenda yongera kandi amasasu kumeza kuba menshi. Niko amahirwe yo kurasa nayo yongera. Wibuka bajya izi revolver ziri karaga. Kandi yo masasa ari mu menshi ntago ugira amahirwe yo guswata bari menshi nanone. Ni tombora. Zengo no amahirwe yo kurasa bari menshi kurushaho. Can I please have a chair for my player? Ese nasaba mukampera umukinnyi wanjye intebe ntago ameze neza Kirisiti uriya munini. Mumufashe. Filimira. Bakeneye intebe numero 3 guhagarara ntago bishoboye. Samuye muyimuye. Ahanga hagaje niwe uyoboye umukino. Imbabazi ziranga. Naho ndeberesha. Baguye intebe basi ndatumira kazo guhagarara ngupfa hagaze upfa wicaye. Bamushyira intebe imbere apfe yicaye. Wangu murakoze wangu. Filime yiswe 13 cyangwa 13. The bullets in their cylinders. Mushyira amasasu yanyu mu mbunda zanyu. Muri bwa cylinders. Bashyiramo. Abantu barabara ubuzima bakira bakabara amafaranga sha barabara inoti. Raise your weapons. Imbunda hejuru. Barazimanika. Spin your cylinders. Mukaraga ngo byageze hose imbere hose mukaraga. Uyu ngabo natangiye kubakorera n'ibyo batangiye kurakara. Amavuta ubuto bwatangiye kumushira mu maso bwamukamutsemo. Stop. Muhagarike. Masasu na 3 hajya myanya ni 6 muzitonganisha. Mutwe. Kumutwe. Cock your hammers. Murabyumva bayashyiramo. Byoshe nukurakara. Nugushyira umutsiko ryinyo.
nukurakara abakene abarakara amafaranga bayavana habi mwahura ngo uzuko bakize ngo uzuko nkuzi. Eyes on the ball. Amaso kure kwitara. Uhumya ne uhomba. Hano ushaka guhumya gasanga sasurira mu mutwe. Naguhumya. Urakanura washaka kaba nk'impyisi. Hamwe uhumbye ukavuga ngo pa birakubitanye. Yewe. Data we. Out of the ring. Collect the weapons. Mubaka imbunda zabo abapfuye mujye kubashingura abandi bigendere. Baragaruka mukanya. Barabaye. Sasa garuka hakuno. Abakinyi basigaye ni giharwe. We are at the last stage of our game. Tugiye kujya mu cyiciro cya nyuma na nyuma cy'umukino wacu. Last stage of our game. The duel. On the table there are 5 balls. Hano ku meza hari udupira dutanu. 3 white. Ubumweru butatu. 2 black. Kandi ubw'umukara bubiri. The black ubw'umukara will designate the duelists. Turagaragaza abari gukomeza gukina umukino. I will now call the gamblers representing number 6. Ndagiye hamagare abangabo bahagarariye nimero 6, 9, 13, 17, 17 na 3. Muzahanga. Hari upira butanu. Bubiri barasigara mu bw'umukara. Ubw'umweru butatu barafamo. I will ask that you unwrap the balls high above your heads. Ndagira mwese mfata upira bwanyu mugaragaze ku hejuru y'imitwe yanyu hejuru bose babireba mu bufungure. Kandi mugira amahirwe masa. Good luck. Bakira hejuru. Abatombara imyeru baravamo. Nicyo tegeko. Yeah. Abatombara imikara bari babiri. Ni Patosi Transporter na wa musaza wagere numero 13. 50 aracyahari. Bigaragara ko umukinnyi wa 50 avuyemo. Mikiluko cyangwa Mujahidi. Waciyeho. Place your bets. Sabari yasigaye mushete. Mwemuretse. Accepting any offers under 85%. Nta muntu ushaka kugasheta amafaranga ari munsi ya 5%. Less than 300,000. Kandi ntabwo nyine amafaranga ari munsi $300 by'amadolari. Udatanga ngaroreri. Sasa mwangu njye ndasheta ko bigiye kwa nk'iby'amanu na Arsenal. Njye ndasheta ko amarasa sasu rimwe gahitapfa. Sasa tugaruka hakuno. Aho bandi kujya barimo gusheta ngo bagiye kwitahira. Sasa rugamwe yasuka bwa 50 ngo nirupfa. Hari akana uvane mufuka warwo. Niba rudapfuye. Araduhamu miliyoni 3 ko yakaje ku kigabazo ko gifite amafaranga amufuka gifite wakono rinye jya kwijosi jya kwirugu n'ubundi mugabo yari buzapfa baramagatirwa gupfa muri gereza muri Mexico itendekaho n'ugushaka ukashi bwinagwira hasi hejuru yewe uramuhora iki mureke yigende What the fuck are you doing? Uramuhora iki urashaka iki? Nobody touches us. Nazo gafite gupfa kono ni Nobody. Oya mureka yigendereye. Nta mpamvu yo gupfa ihari. Fuck. You know that story I told you about? So bizo nguna kuganiriye nakubeshyaga. That money I told you about, huh? Amafaranga nakubwiraga mbere hose. Oh, that money you think you were going to be holding on to? Amafaranga ateze ko mfite ko yo kujya mu godo nta kintu cyanditseho. Nagukinishaga. That hold on to Jimmy. Najya mbasa fashe mvanga ngende Jimmy. Ukoze ubusa. Ntabwo byari bikwiriye. Happy trails, partner. Okay, ubiye byiza gose umukino nanjye nagutsa agatego keza. Boss yikanzemo. Jimmy byari yari imitwe kwicuma ajyanga amafaranga yamujyana. What's going on between you two? Ese gatanyo mufitanye ibibazo. Get out of here. Nta kibazo kambanga nigendere. Get your money. You're free to go. Amafaranga yanago turiwe gusigendera ugende mahoro. Yaragende yibereho. Amafaranga nayo bari mu muhereza yiruhukire. Sinzi abageze baramuhaye manga amafaranga yari yatsindiye angaha. Abagabo bari bashitse kuva kare kose. Bigeze yaje kuno ku ruhande agiye kana twika. Ntabwo nzi nakiki. Ubanza bigeze ko kare amafaranga ye bere butsindire. Cyo gerekere yigendere. Bamuse Mikiluko mazina nyakuri. Bari bambanye muri gereza yo muri Juarez muri Mexico. Trails to you. Yezo no kujya kwishima. Basa tashe mu rugo. Ese ko yari yabeshye katurebe ngo afite umwana mu ruhande. Umwana amezi 10 batabonana. Sinzi.
Yeah. Sinzi yitahiye. Sasa tugaruka hakuno. I would like to bet on your boy. Nyeneye gushaka amafaranga ku muhungu wawe. I would like to bet on your boy. How much do you want? Echene yangahe? I want 80%. Nyeneye 8%. No. 8%. Much. Oh yeah, I diminished cyane. I'm not offering you much better. Besides, we're a long shot at 5-1. You'd make more money. Ese urabizi ko ndimo nsinzanga nsinze bwa mbere n'indi bitana amafaranga menshi hagati yanjye nawe. Bitekerezeho. All right. Sawa. We will do business. Reka dukore business nje nawe. Mzehe Jacques. Anamuha nimero. Ano acyavana mwe ebyiri. Brothers. If this works out well, Jasper, I want my fucking share. Of course. There's not a lot of people down on us. Vana ngwe na hondi mu duftafu yanjye nawe urabizi. How much money? Nyene twaciye muri byinshi. Fongo mutomo. Unyibitse byarangiye. Ntabwo ushaka kubyuba byorere. Yaze muri nyine kuzareba niwe wabanye muri byose ni mukuru we. I fucking know you. Ndakuzi. I know you. Ndakuzi. I've been thinking a lot lately. What are you talking about? Mummy and Daddy left you enough money to look after me. Mama na papa wagusije amafaranga menshi kugira ngo nyite usibye irayangiza urabizi. Yakabasanya nshaka make kugira ngo nanjye nawe twenge twiyiteho. In that fucking hospital. Kwaka barambanye muri yavurira ukamvura nkava ndi muzima ariko ntabwo byashobotse. The hospital cost me a lot of money. Yesu waje uyagira yawe mugeze navana mwe ebyiri. Isiranya mugeze babasije amafaranga menshi. Uyu muto arayakoresha arayamara. None muko yashanga mugeze emere yitanga shaka amafaranga kugira ngo yivuze nta kundi. Yesu kano karimo karabyumva. Waster. That's horseshit. Nabyose nunganda bararangiye byarahise. My fucking money. Reka manzi nuzashaka amafaranga y'uko yakumbwiye byinshi by'uko nzinga ibikiri by'ufite imbabazi byarangiye. Nizanye. Basigara abakinyi zingahe ebyiri. Ne, barabahereza hakuno. Ajya hariya. Agasore nago nyina za hanu kari kaje kwibanga. Yenge senyame mu miyindi. Yenge ntabwo ikora neza mu yindi ivuga neza. Hako afite kumva zumva kumba zumva imivugire. Yenge iravuga neza. Ifite kumbaraga. Shauri volve kubita sasu rifite imbaraga my friend. Riremereye. 13. 6. Gatandatu. Ba boss bavayo bashese. Gambolas. Wana kangana sasu na ririmo. Irya mbere. 2. Irya kabiri. 3. Irya gatatu. Utazavuga ngo twara kwibya kiri bunagiye mu gifatiri. Mukuru wesha. Grand frère nawe ndebere. Good for you. Okay. Ayimuhereza ko gwemeza amamvu amaraso atazambazwa. Grand frère Imana ikurinde kandi kumve. Gasore karakaye nyina nakazahanu kari na mushiki wako kizanye. Filimira. To the center of the ring. Amuze hagati mu rubuga. Mutambuke muze mu hagati mu rubuga. Center of the ring. Muri santeri. Wamaze. Raise your weapons. Imbunda hejuru. Musore nabangutse ntabwo rwose akibifite mu ubwoba. Spin your cylinders. Mukaraga amaseneri yanyu sha. Spin your cylinders barazikaraga. Barakaraga nuko ikaragira. Hari ukaraga sazo kaza gusanga wateretse aho nzumva mukaraga cyane. Stop. Murekera aho ngaho. Basigare ebyiri bonyine. Abantu bose nanga filime yatangiriye. Mutungane aim nanga filime yatangiriye.
bazitunganye. Cock your hammers. Mushyiremo inyundo zanyu ushaka ko iyo hammers. Eyes on the ball. Amaso ku itara, eyes on the bulb. You shoot. Niryaka murasane. Bareba itara. Hari ugutinda ugapfa. Hakaba uguswata ugapfa. Katurebe murebe. Nimuhumbya muhombe. Yawe baraskwase. Ewe data we. Baraskwase we ewe Yesu we. Ewe Yesu we. Dori ibyuya. Gato. Yaravunje aragaru. Yararutse. Hayo mana we. Hayo Yesu we ewe nari mfuye we. Uyu ngumutima waruciye mu kanwa. Umutima waruzamutse. Yewe nanga no gufunga imyuka no gusezera ubuzima tu. Attention, gentlemen! We'll continue! Ask for an additional bullet! 1, 2, 3, 4. Irya kane ngiri. Amahirwe yo gupfa bayongere. Yeah. 1, 2, rimwe kabiri 3 irya kane 4th bullet. Ndakeka ryo umuntu aribonye turishyesemo. Barongera amahirwe yo kurasana. Revolver ifite akantu kari akikaraga kameze nk'inuza. Ni nk'uducuma sirindazi. Cyangwa amadebe. Serinderi. Please step forward. Namwese mutambuke muzi imbere. Step forward. Mutambuke filime 13. 13. Faranga n'indya nkurye. Weapons. Imbunda hejuru. Mana ndakwiragije. Spin your cylinder. Muzi karaga shamwe isenga mukarage. Nubundi Imana igihe mwere yahere bamagara ngo muyite mukayininira uyu munsi murayitaba. Buri munsi bandika guhamagara ukayininira ukayica amazi n'ugitaba uyu munsi murayitaba tu. Darabakabusha. Darabashora mari nta numwe uhumbye. Nemure hagarare barikanze. Aim! Muzitungane. Mana data twese uri mu ijuru. Izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze. Ibyo ushaka bikorwa mu izina bikorwa mu ijuru. Udifunguro rya none. Ntudane mu bitwoshya. Ahubwo dukize mu binibyago. Amina. Urahumbye uhombe. Nubwo twupfe. Faya! Daniel baramuhaye. Daniel baramuhaye. Usore karamuhaye. Daniel baramuhaye we. Daniel baramuhaye garafurere undebere. Undebere. Spin your cylinder. Mukarage imbunda zanyu baramuhaye. Byanyabyo ewe data we mana. Mana umwakire mu bawe nta kundi. Abakire barahasha. Harimo na petit frere we. Garafurere mu kibuga. Nawe undebere. Namuhagarare. Mukoshanye. Muzitungane. Hari agashara boshasha. Cock your hammers. Mushyiremo inyundo zanyu koko yo hammers. Imihuri. Baguhumeka. Lights up you shoot. Baguhumeka. Itara ryaka muhana. Mana garamfurere. Dore muzehe kwanisha dore muzehe. Bizata we. Haibe Yesu we. Faya! Baramuhaye. Kandi warashembere. Sire karamuhaye. Filibira. Haibe garamfurere. Garamfurere yarandeze no garapfuye bana. Kandi yamuzanya bizi. Byose byavuze mu Kinyarwanda. Ngo bamwe baba barira, abandi nabo baseka. Niko bimeze niyo se tubayeho. Uyurira. Unda barimo guseka. Tayimbunda yihasi mugenzi. Vagaranti. Umukino warangiye. It's finished. Birarangiye. It's finished. Birarangiye. The game is over. Umukino warageze ku kwisozera. Agakino karasozeye. Yesu shimwe. 13. Utsindwa na nimero 13. Hako nsharo wabo bayishaho. Garamfura rapfuye darabudurusha. Gaje mugenzi we. Ntagare abocyaga
woshwaga na ba nyina nta kibazo umve imbere bagwendera mu isoko gatunganya inzira genza umusore ko yakaje amafaranga atsine ibintu atakine atumira atakekaga yajanga mu atakekaga mugenzi mu rugo ibibazo ni byose aje gushaka mugenzi akantu. Well done, young man. Washere moto uratsinje. Well done. Ukoje byisha well done ukoje neja. Well done young man, well done mwana wanje. Sasa umuntu amafaranga ye yabona amaze gukira mukajya kumumenyera ngo murabona ngo ndakuzi ngo twiganye ngo kuri paruwasi ngo epfo kwa padiri ngo ndakuzi ngo uri mwese ngeneza wanje ngo papa na nyoko ngo byahehe ko nyina nagushota. Ni pesa ni nkanye mbonye magurutsa hanga amafaranga nyafite. Amafaranga mane yavugira ibigambo bimeze nk'iby'abagombozi ukanza hejuru nyiryaho ngo ndakuzi ngo junior ngo ntabwo turaziranye nkuzi hese bastard. Abaga amafaranga bayapfiriye. Barapfa bakazuka bakagaruka mu isi bagapfa ukanya bakanazuka. Uzishora apfuye ukuntu zingana sha. Amafaranga kera kabonye. Sasa amafaranga ushaka nayo kutageza mu rugo. Your opponent won his last 3 duels. Kwa kampakiriya kanuke. Abudura muri inyuma. Mana ubyumva amafaranga yageze mu rugo. Amafaranga nabwo yose ikintu ko yakaje akora mu bakire. Ntagavuga menshi avuye mu kuzimu. Are you satisfied? Sayo turahagijwe n'ibyo ubonye. Yego. If you want, we can give you a ride. Niba ukeneye ko tugutwaba twaguha lifuti. Hehe mungeza hehe. Doesn't matter. Ntago ari ngombwa. We can drop you off at the nearest train station. Twakugeza hafi y'ahantu wategene ndigara ya moshi kujyana. Yeah. Sawa. I get my things on me downstairs. Would you like a drink? I think. Sawa murakoze gusa mugeze uzi nicyo yavuga. Where are you going? Ye Abuduru ko mukurikiye ugiye he? Ndamukurikiye gusa. Kuko nazo ko uraba nk'imagura reba gucyo nabi kubera iki? Kwa yawo hari kucyo mbere umusore nawe ko amafaranga yako nawe uzajya akorera yawo. Abuduru yamukumenya nabi wakere boze kambireke. Cyari kimukurikirana cya Abuduru kakaje nyiza kuno hasasa. Urabizi byaze muri Yeremiya haranditse 8:6 ngo muzamenye ubwenge muri iyi si. Ni ijambo ry'Imana ati muzakora iki? Muzamenye ubwenge muri iyi si. Nawe yafite kumenya ubwenge. Kakaje akora sari imirambo. Abagabo zapfuye zashize. Maze umuntu ngahora amafaranga yarabonye ngo ndakuzi ngo twarikanye mfimfyi naho gushota shaho. Abagabo zapfuye zashize dore na Daniel nguriya. Ubwonko bwamenetse. Yaje hakuno hasi n'agafaranga aracyakikoreye. Faranga ni ndyankurye tu. Abuduru naga muve nyuma aracyamukurikiye. Abuduru yamwomye mu nyuma tu. Kwa kajanze ukangemye nta byo gutegeza ngo ategeze ubuke wapi. Burategeze yajya. Basi bwategeze kanarangi. Kumba Abuduru arafarimo kumushakisha Abuduru. Mushenza gihera. Mushenza katiye. Badira mushenzi yibereye nguyu. Niba arantumbaza. Uko abakire bagafasha yabo. Nawe ubwaho batinya ko polisi yavumbura abantu baba bari bazanga kwibanga bakava kwibanga. Could find him. Wamubonye da. Get in the car. Wapi na muzo kujya modoka tugende. Mushenza ajyanye wenyine sha. Mushenza ajyanye wenyine sha. Kumbe nabo ayo batahanye yako nago bashyirwa. Nabisi ntibanyurwa. Nibe na Adamu wa mugana ngo nibe na Adamu ntibanyurwa sha. Kubakerekeye. Amafaranga bakabonye bashese inshuro nyinshi zitandukanye. Sasa tugaruka hakuno. Kwa musheferi umwe wazanye umusore bwa mbere amuzana hakuno mu kajiji. Aracyahari na Alexander. Thank you. Amunakoze cyane Alexander ngo aracyahari. Kwabonye polisi muwaza bimeze biti. Ese umuntu atwaye na kibazo na kimwe yari afite. Amubona hakurya. Na Alexander ntiyavuga menshi taximen. Agafaranga aracyakikoreye. Areka ya mafaranga ni ndyankurye ko akenewe na benshi. Hi. Hello. Hi, Officer Stella. Umba afandi ni ngewe Alexander. From yesterday. Cyaje wowe waje ndwaye taxi eri fatasa. No, I just saw your guy. Wa musore ndamubonye. Ndamubonye umwanya mwambazaga. No, he's here now. Ndamubonye hari hano muri station ya Tarako. Muri umusange. Ndamubonye muzi. Aramuraburije.
aramuraburije amafaranga arafite sinaka amafaranga ageze mu rugo tukatoye mugenzi mu rugo ni ibibazo mu rugo ni mikasiro shabenda nyagwe hejuru tu ayanga nayo nyimbabaye nshaka nyapfire sasa bafandira bogeza amafaranga nayibura uko nabo bakaje bafandira bo nta mikini hari ategereje bisi mujyana cyangugu ewe namubonye ari indani urumva indani za ntiga kiraga gasokana gunyanga ncunga nagarasohoka nimi indani ndabakarabaye ndapfuye tu ndapfuye amafaranga sikira napfuye zanga ndapfuye nimungirehera nimungire ko bafande bakashire gizanze nguri hagati barimo nagambanye ibyango nagifunguka amafaranga arafite kandi amafaranga yabanyababaye mwana nyagasani mana murebe yari yicaye hariya ndapfuye ashyira hakono mu myanda ya kupedo ntabwo gukiranga ugasanga imyanda bajya kujya kwimena inyanza mu kanya uri kwikamyo zijya kumena inyanza zije kimbakora muri puberi umuntu aho amumonyera nanguriya hakurya ko bakaje dovagara nice yayiturije ntabwo yirukanse nguriya blue jacket seated ayewe nguriya mufate nguriya hakurya shamumuzane sha faranga ni ngya ngurye nime kinyankwe kinyi nya feri ya mbere station ya police faranga rurahanga ntabwo nza navuga iki imbere ya afande afande rero umurakara banza afite kintu n'abasitu abandi mugende mumwambara amapingu sha Leave us alone. Thank you. abandi barasohoka mpingo yamuvanamo afandira mureba ikijisho amafaranga yashize he wayishe he uravuga ibiki umva ikibazo mwihangane mwako nibe gusaza ndavuga ijambo kurindi ureke ujye sara gapango imipango tu muvane amapingo uncuff him. Leave us alone. Muzisige twenyine mugende leave us alone musoke leave us alone unyumvira fande bafande nabo sabantu nabana ko nabantu nkatwe ni byisi Where did you hide the money? Where did you hide the money? Amafaranga wahishe hehe? Uravuga ibiki ko nabizi? Sit down. Shira hasi. I said sit down. Ndavuze shira umumetso hasi. Faranga si ikintu kabone yaraguze Yesu. You're not under arrest, Vincent. Musabe uko wafashwe wafunzwe. You won't be as long as you tell me everything that went on. Na guva hanga hakiretse ubaye mwibyo nyene kumenya byose. I never made it. Don't. Ntago ngeze ngo ibyivuga byose urambeshyira ariko. Wabe nkinisha. I'm telling the truth. Ndavugisha ukuri. Why did they pick you up at the intersection if they were looking? Ndakubaza wa muntu washaka gutora imodoka akajya kugukirana nde bashaka kuvana. The driver didn't know Harrison. Hari umushoferi wajaranya ntazo uwo ari we. He pulled up. I flashed him a signal. Yaraparitse amwereka sinyale nari mfite sinyale nyabaki. Sinyale nyabaki. A piece of cardboard with nari mfite akantu kameze nk'ikarita ya cardboard. Ni kwa fande. Sore ntabwoba. Ntabwo akira amasoni muri yo nagagitinya kureba amaso y'abantu. Somewhere in the forest. Wajazanga gutenatina n'uri muntu anzanye nanone. What happened? Byagenze bite? When we got there were two other guys waiting in another car. Nagezeyo aho ari banjye bwa mbere sanga abandi basore none babiri nabo bantegeje ibindi modoka. When they saw me, I knew I was screwed. Babonye mena ko byanga byakona na gambaniwe. Told them Harrison was dead. Bavuga ko Harrison yapfuye unyiri inzu nari navanyemo urwandiko bwa mbere na mbere. Was willing to take his place. Mvuga ko njeje kujya njye mu mwanya we. They didn't go for it. Ariko nagujya babikwa ko byari bimeze. Either they didn't believe me or whatever. Bose nago se banazo kwemera navuga cyangwa ikindi cyose gusa barampinze. Barangije. I saw one of them had a gun. Bona mwe muri abafite imbunda. I reacted. Ndikaragambye. I ran and I just kept running. Ndirukanga ndabacika. Did they chase you? Barakwirukanga. Yego baranyirukanga. Barandasa. But I just kept running. Ako nakomeje kwirukanga.
I ran so hard I lost the heels on my shoes. Nirukanse amasigamana ncibicibite n'amabuye. Dere nkwereke. Yari naho taro zanjye ziva ku nkweto nirukanka. Urabibona tubwize zavuyeho. Uteka mutwe baragwira. Bayibonye. Narirukanse. You saw them again, would you be able to identify? Ese bayibonye abo ngabo bakwirukanganye wababimenye ukabatunga ukabavumbura baribo wabagaragaza. Of course. Yego nabagaragaza arabazi neza. Could you take me to that place in the forest? Ese aho hantu bakujye wahanjyana. I was in a panic. Nari meze ngo ndi muri parapara panic imeze ngo nashagare mutima nagize ubwoba. Running for hours. Nirukanse amasaha arenga amasaha ngahe. How the fuck do you expect me to remember? Usaje kana kwibuka hano sinaciye amasaha hejuru mu mashyamba nikanga nazi nimva nandi hengana. If we took you to that intersection, you Ese ngugeje ngo ivatire kugejeje watwereka inzira ko yindi wafashe nyuma yaho maze kuva ku ivatire Alexander. Kibazo. The driver blindfolded me. Umushoferi waje kuntora yagiye yamfunze ku maso mbere kandi abandi bari bafite imbunda. Blindfold me yamfunze amaso. I'm telling the truth. Urabeshya uti ndavugisha ukuri. put your boots back on. Okay, ambara inkweto zawe. Put your boots back on. Nabwo bagifite yaciye mu rupfu ntaga gitinya kuvuga ibimujemo byose. Yabaye ikihebe. Bwa mbere yari umwana wo mu rugo nk'abandi bana bose ariko ubu ngubu byarangiye. Avuye mu mashyamba avuye mu bibi. Umva ndavugisha ukuri. Baramurekuye. Filmira. Nabwiye ngo yabaye inuro nitura. Buriya injangwe yabenya gasozi. Ntabwo yataha mu rugo. Yabaye inuro nitura ageze nga byenzi. Agafaranga ke nta karimo katurebe. Urabizi ngo nyiri imyako nimbwa ziramwonera. Agafaranga ke nta karimo. Agafaranga apfiriye akazuka. Ubanza bagiye kumena Nyanza aho batwikira ibishingwe. Una hakurya hanze aho kupediya birunze ngibiri hanze bagiye kujyana kajya kubipakira mu makamyo. Kandi umuryango urafunze. Kugeza babirundanyije katurebe sinzi. Kuyabaye inturo nitura. Nawe byarangiye abaye inturo ngo nagakiro mu rugo. Nanga gikangwa kangwa. Tayari. Yajanga mu myanda sasa banyiri imyanda bayabugoye kugira ngo bipakire amashashi gusanga arimo kumenagura hasi. Sizi n'iki wavuga. Uretse kwigira umusazi uko cyo nyine cyagukiza. Wigize umusazi. Nabishwanyaguje. Sinzi. Yeah. Shwanyaguje ngo kugikapo hakuno. Igikapo sinzi n'iki gaturebe. Amafaranga yose aracyarimo. Imana. Yesu we. Agafaranga kose karacyarimo. Umuntu aciye ko yanga ntayafata zafara umukene. Azapara umutinda kababura. Umuntu waguye ko yanga ntayajyane. Adafite inkurikizi azapara umutindi. Meza yakaje yakuno. Yose yapakiye kuno mu ikarito. Zimwe z'inyange. Priority mail. Ngeze ngo bamwe bohereza ibyandiko. Yaje akonka ngo ngenzi bohereza ibyandiko byo byafagisi nako byantuza. By'iposita yose yapakiramo. Ntabwo nze arayohereza here ba filime. Hakunyeza mu akashe. Yapakiye bigeze mu apakira ugasanga babyohereje nyirabyo batamenye n'ikibikoreye. Ni intumwa za rubanda. Ntabwo nze ayoherereje nde. Yeah. Yes, gakanga sasa mu rugo wabo telefone yasonnye. Mama. Vince. How's Dad? Papa mezete. Ameze neza. Everything's the same. Yose ameze neza kibazo mwana wanjye cyahindutse. Where are you? Uri hehe? I'm still in Chicago. Mama ndi muri Chicago. Not long, I'll be home soon. Mukanya gataramenye nabanageze ngo mu rugo. Go okay? Yesu ameze neza kumvuga navuga nabi mwana wanjye. Send some money in the mail. Mama, hari amafaranga noje muri mail agiye kubageraho mukanya. Verified mail. Money. Amafaranga. Amafaranga menshi cyane. If you're not home, n'ubutari mu rugo. Clara, wait for it, okay? Ndakwinjiza ubwire Clara mushiki wanjye bari mu rugo ayatore. From where? Amafaranga yavanye ese. I'll explain everything later. Just byose ndabiganjeza ngo mugoma manzaza byose ngusobanurira ukuntu bihagaze nugira ikibazo.
You're scaring me. Uri mwana rugwa mwana wanje. Are you in trouble? Ikibazo. Oya meze neza nta kibazo. Make sure somebody's home tomorrow. Yewe menya ko ejo byanga byakora mu rwego ko hari umuntu uzakira amafaranga azamuzanirwa. Visi ngizukuri n'ikimo kujya mbere. Zakumenya ndagukunda cyane I love you. Telefone arekupa. Ati ejo make sure ko mu rugo ejo hazaba hari umuntu uzakira amafaranga azaba abazaniwe. Yesu yakagiye. Amafaranga aragenda mbere ko wagerayo azaba yasanga. Ari muri Chicago. Afite gutaha mugeze mu rugo muri Ohio ni hiwa muri Ohio. Ahanga muri Chicago. Niba agafaranga yakabonye mbere yuko mugeze ataha yaje hakuno. Mugabo hotel yafa ngo abanza ruhuke. Avuye mu kuzimu. Filimi iraha. Twayibonye mugenzi. Abangana umuntu muhura yaraguze Range Rover parika Benzi. Ngo ndakuzi ngo urabona ngo twariganye ngo munsi yo kwa padiri muri paruwasi turi muri korali imwe ngeneye muri primaire byaheye shaho. Byahe ko njye nabivuze nagushuta muza amafaranga munabara yafanyisha. Umugabo ndifatanga ngavuga ibigambo nk'ibyo bagombozi ngo njye ukashe buke bwanyu bw'intabwira mukaza mukajya kunyiryaho. Yenzu kakaje ko nagize tunako na haha imigati amazi. $18.25. Orekera 18 n'igice. 18.5. How much for the lamb? Kandi se iriya nta malambu karagatama gatoya. Maybe $100. Yasengwa yankuhaye $100 wawayima. Sana kibazo. Yego ndayaguha na kibazo $100. Karamo isambare. Yeah. Acamenye mu cyagi kapu kimwe yajyane amafaranga mbere. Amafaranga ageze kari wabo. Tuvugira hangaha. Kamyeza kamusene igikapu cye. Hibereyemo amazi yo kunywa imigati, keke, igikinisho cya mushikiyo mutoya, lambu nagatamo kamigeza yakumugwe kagakinisho. Arimo kugenda. Pato saraho hafi. Transporter. Sasa ingubishe garamfurere na waracyakurikiye. Yeah. Kunyeze yakitahiye ataye mu rugo. Twabonye urugabo rwa mukurikiye rwa transporter. Rumuri inyuma. Yinjira gari ya mwoshi. Imuvananga muri Chicago ajya muri Ohio iwabo. Ku gari ya moshi yakagiye. Twabonye hafi ya gari ya moshi haruhari. Patos. Yanga transporter ko benshi mu mwita transporter. Uretse kamazanya kuri bigeza mwita Jason Statham. Ntabwo nzi ko transporter kana mu bivana he ko yakaje ngo yatatambika ibenge hakurya ku ruhande. Zayitonze. Garamfurere yapfuye umushenza aramurashe ndeba ngiye mureka agende. Ubwo se nazavuga iki mbaye mpfuye nkasanga data na mama ko ntihu nigeze nihorera. Kaze nkwerekesha. Agasore kari. Agasore kari. Karamubonye. Jesu musore nacyara afite na kimwe. Byari imikino bakinaga. Kandi agabayije mu bayizi. Nawe yicara hafi. Filimira. It's 9. Yeah. Yewe, not yewe. How far? Hey, how far? Kureba ingana iki? Going home. Ngiye mu rugo. Going home. Ati muri Ohio. Agiye mu rugo. Gari ya moshi yakagiye. Baracarebana masari icumi arimo kugenda. Ntabwo sinzi akajyamya uryamujyame biki. Umugabo wakonera nk'impyisi nk'impaga iguki zifite ikintu gogereye. Yaskwamye tu. Yako bunde ko nta muntu hari. Nimbere naye mbonayo bakwiranje. Ko bagaparitse. Ukivanayo fire cyara mwaye mwibondo gasomye zbara karashe
cyaragahaye kirangije fata ko n'igikapu azingo twaye inote igikapu kirimo amazi yo kunywa n'imigati ko yakirukanga yakora imigati cyane imigati ngenda gasanga kwafasha hano ntuza kofi yako hari wongeze kakantu kagagaza amafaranga yose yari yohereje ayohereza nyina arakarya ni karesi hatajya mugeze n'umukurikira nyina ngo ajye kumuka amafaranga ku mbaraga sinzi amafaranga ni njyankurye kinga kimye cyakirukanse kize ngo kiramwibye gitwaye imigati n'amazi n'ibikinisho by'abana na za pamperisi ngeze ku kanugara yamushakomeje ijya mu rohayo ntabwo ze byose agereye mu rugo baramurashe mu nda basabonye umuntu umvura akirikare byashoboka katurebe kuyungu yakirukanse amafaranga arakajyanye wazingo yikoreye inote yikoreye bya pamperisi imigati amazi nguriya arakirukanka sinzi katurebe mugenzi ndakeka na filime nuko igenze bayitaga 13 cyangwa 13 abagenda bakunda cyane yari Junior the Premier hamwe na Visual Base ese amagenda amafaranga mu rugo yagezeyo ese umusore amafaranga y'uwabo yari yohereje barayakiriye ntumbaze genze nuko igenze akaba 13 cyangwa 13 abagenda bakunda cyane naho butaha right genze nuko igenze nemzacu kubutaha mugenzi ndacyahari ya Junior the Premier abagenda bakunda cyane right nakobonye ngo babaye shenge egera hino mfate mu kiganza unkomeze ngo komeze urankunda nkanyurwa umva na wundi nifuza atari wowe nyenyeri yanjye tugomane turambane turambane narakwiyeguriye ntacyo nazakora ngo ngushimishe narakwiyeguriye undi mu mutima narakwiyeguriye ntacyo nazakora ngo ngushimishe narakwiyeguriye undi mu mutima ibyo mfite byose ni byawe ibyo ushaka byose nzabikora ese wifuza iki ngo abe ari cyo nkora ujye uhora wishimye mana yanjye uzandinde icyatuma mubaza nza kuba hafi igihe cyose sinzigera na rimwe ngusiga kwereka urukundo nyarwo ntuzigera na rimwe wicuza nza kwereka urukundo nyarwo ntuzigera na rimwe wicuza tugomane turambane